Uhaye ikaze nanone wowe udukurikiranye uri mu bice bitandukanye, abari mu bice bine byose bigize u Rwanda, hiyongeyemo umujyi wa Kigali, turabasuhuje cyane. Aba diaspora mwese muri hanze y'u Rwanda, turabasuhuje cyane. Uyu munsi turi mu kagari ka Rukoko, umudugudu w'Isangano, muri wa muhanda ugiye gukorwa n'akarere ka Rubavu, umwe unyura iruhande rw'umupaka. Aha hantu turi tuzanye imari tugiye kubereka. Aha hantu hafite ubuso 500. Nimbabwira ubuso 500 uhite wumva ibibanza bibiri. Hano harimo byashoboka cyane. Ushobora kuba ufite miliyoni 17 zuzuye, hatavaho n'igiceri cy'atanu, ukaza tukaguha aha hantu. Cyangwa se ufite mugenzi wawe ufite miliyoni 6, nawe ufite izindi runaka, cyangwa buri wese afite igice mugateranya mukagura aha hantu. Hano hagiye kugira agaciro ku bw'impamvu ebyiri zikurikira. Uyu muhanda uzamuka uzagera ku cyanya cy'inganda. Ikindi, uyu muhanda uri kuzamuka bagiye gukora, uyu twaberetseho, twahereyeho tubereka, bagiye kuwukora ku buryo ugiye kuzahuza utugari twose tukora ku mupaka. Ni ukuvuga ngo ni ukorohereza abantu batuye hafi n'umupaka mu buryo bw'imigenderanire. Ikindi, na inkengero z'umupaka w'iki gihugu, tubereka ibikikije hamwe mu nkengero, tuzakora uyu muhanda twaberetse inyuma duteye umugongo. Murasabwa iki rero? Miliyoni 17 mukaza mukegukana aha hantu. Babiri bahateranya, buri wese akazana miliyoni 8.5. Ibihe byiza, kandi mbifurije guhirwa, ibyo mukora byose Imana ibibemo. Hanyuma rero nimero zacu ni 078 300 87 55. Turabakunda cyane.